Ayayaya. Mbega urugo rubi! Eh, eh, eh. Njye nabona koko nubatse urugo rubi ni Yemwe abahe. Yego mana. Kanyamahanga ko mbona numva witonganye, ubundi wari waragiye? Wareka n'iki mwana? Ahubwo se ewana, njyewe rwose nkubwize ukuri, nahuye n'ikibazo gikomeye cyane rwose mwana, nahuye n'urugo rubi mwana. Nuko Ahantu nta nari naragiye. tutari tuguherutse, wagiye he? Hano nari naragiye, bari baramfunze, naje kugirana amatega n'umugore baranjyana. Rwose byarangoye cyane. Naje ejo bundi, naje meze nabi. Ubu ubona rwose, urabona ko rwose maze guhinduka. Urebye ukuntu naje nsa, ni ibintu bikomeye cyane, ariko agahinda naje kugira None se akaba ariyo byagenze? mpamvu mwana, akaba ariyo mpamvu navuze yuko mwana mfite urugo rubi. Agahinda naje kugira mwana, nageze hano madama ndeba nk'ikimbwa ihaze, abe kuvuga ngo aranyakira, wagira ngo abana yari yarabashyizemo imitima yuko nimpagera nta kundi, nta no kundeba. None waje abizi wiwe? Urabizi, ugiye kuva muri gereza nta bintu byo guhamagara ngo araje araje. Nkubwije ukuri, naje mpetse umufuka, sinakubeshya ngo byagenze gutya na gutya, ariko ntabwo bigeze banyakira. Nk'ubu ngubu aho nagereye mu rugo ubu mwana, nawe ubwiza ukuri, nawe urubatse ufite urugo, ngira ngo urabizi. Madamu ntabwo tukirarana, reka, afite icyumba cye nanjye mfite icyanjye. Yumviza ari ingorane. Ahubwo ndabyutse ndamubuze, bambwiye ko afite akabari gusa. Ngo turapfubiranye nyine, asohoka afite n'urufunguzo. Musubiranye asohoka. Nawe ninjira. Ariko reka nanjye nkubwire mwana, hari ikintu kimwe nshaka kuzakora, ikintu nanjye nshaka gukora. Ngiye kumutereta nitware neza, urumva? Ibintu byitwa urugo rubi birangire rwose, musabe imbabazi uru rugo rwose kugira ngo rwongere rugaruke. Dore nta nshingano z'ubugabo akimpa, reka meze nk'aho ndi umugore. Aragenda aho ntambwira, nk'ubwo murahuye agiye gucuruza inzoga, ntambwiye ngo agiye gucuruza inzoga. Ahantu hose uwari umugabo yahindutse umugore, rega uwari umugore yabaye umugabo. Ibyo urumva ari ibi? Ibyo ntabwo ari byo nyine. None reka nkubwire, ngiye kwitwara neza ndebe ko nagarura ubugabo gusa, ikintu nshaka. Ese gusa ko mvuye muri gereza, ubwo ndumva ndamutsa kumubona, numva ko meze neza baje. Ubu se koko nafunzwe nambaye amapataro y'ikositimu, ndebera imyenda nzi nambaye, ariko reka mpagere mbere mfite isoni. Ariko Ubuse ndakomera. wambabariye koko ukansuhuza koko, ubu koko wibagiwe Komera umubano mugabo, koko wari twabanye uwanjye. koko. Wenda gusuhuza ngo mu kibusuza iki? Simve guhingira amafaranga kuko baranyishyuye. Ni ukuri nanjye ngirimbo. Ubu ugiye baranyishyuye. Urabizi ukuntu nafunzwe. Wafunzwe utankubise. Ubu nafunzwe Ntabwo nambaye umaze kunkubita n'amashu nahaye y'abana wayajyanye. Ni ukuri. Ibintu byose wankubise, wampinduye iyo ndondo. Ubu se nkora iki? N'imyenda barayintwaye. Barayigutwaye kuko wari ufite umwanya. Wambabariye. Simvuye guhinga. Twicare, nagira ngo rwose Ntabwo nakwicara nawe, genda wicare hirya iriya, sinshaka Ni ukuri kwicara nawe. ntabwo mfite ikibazo, nje kugusaba imbabazi. Inyegera. Wambabariye koko, nje kugusaba imbabazi z'ibyo nakoze rwose. Ku bana banjye batunze. Mbabarira, ni ukuri nanjye ni ibyangiriye, nagira ngo ngusabe imbabazi rwose. Impande igira. Wambabariye. Impande wa mugabo. Wambabariye koko, ubu neza uribuka koko urukundo twagiranye? Reba, nafunzwe nambaye amapataro meza y'amatisi, ndebera barayantwaye, nje nambaye yatabutse. Ubu koko wambabariye koko? Eh? Ngirira impuhwe rwose. Eh? Ku bw'isuka yanciye umugongo nirirwa mpingira abana bawe. None se wanjye Wampaye iki? Basi Wari tuza wamusobanurira. basi umbabarire wicare tuganire. Icara nawe, ndicara ahangaha. Nk'abarwaye COVID koko, ushyiramo metero nk'aho turwaye korona. Igira. Aho nari ndi muri gereza nta korona yari ihari, ni ukuri. Wambabariye. Ubu uyu mwana waramugaburiye, si nguyu ukuntu ameze. Nanjye nje kumugaburira, nta kindi nzongera gukora, nzemera. Gusa reka nkubwire wa mugabo we, Nisubire. wa mugabo w'ikirumbo we, jyewe ubwanjye ubu nsigaye noneho nifitiye bizinesi yanjye nkora, ubu njye nsigaye nicururiza. Usigaye Kuko ndaje nanagende, sigaye ncuruza nyine. Usigaye ucuruza? Sigaye ncuruza. None se reka nkubwire, njye nta kindi cyanzanye, icyanzanye ni uko gusaba imbabazi z'ibyo nakoze pe. Njye nsigaye ncuruza n'urwagwa ndetse. Nakubiswe inkoni nyine, ndabyumva, Imana ishimwe, nakubiswe inkoni. Weho uransomya se? Ah, nibabanze bampe ibyanjye we. Kanze nguhe iryawe. Hereza ibyanjye. Ashaka Mbanze angahe? zisome. Atatu. Ndashaka abiri. Kira nawe shaka. Nshaka abiri. Ako gacupa tugasome n'abandi bose baze banywe. Ruraryoshye. Mbega urwagwa ruryoshye! Mwiriwe, madame. Urwa mbere. Mwiriwe, mugore wanjye. Yewe, urwagwa ruraryoshye, rurasome asome. Ninde ukuzanye ahangaha? Ahubwo nawe umuhe icupa we. Ruraryoshye. Urari maso, uramuzi? Uyu nguyu ni ibintu yanguriye. Mukomere. Mwiriwe neza. Mwaramuke. Ntabyo muhaye. Madame, ariko koko. Ibintu wankoreye birandenze, reka ndiguhe. Icara hariya, icara hariya ndiguhe. Urakoze. Cara hasi baguhe icupa. Ni ukuri urakoze pe. Ruraryoshye. Urakoze cyane. Mbega urwagwa ruryoshye we! Suzuguro wansuzuguye, iri ni iry'agasuzuguro. Nagira ngo nkubwire ahubwo se. Iri ni iry'agasuzuguro, akira. Nabonye n'inka yarinze ahubwo. Nimba Uze inka kumpa yarenze- amafaranga nze kwijana. Uguha amafaranga we, ntabwo uri umugabo. Nimba inka yarenze ko ari umugabo utagiye kuyibangura, uguje gukora cyangwa mu kabari kanjye. Mbega urwagwa Ni akabari ruryoshye we! kanjye, iyo nka yarenze iri mu rugo. Eh? Soma urwagwa. Iyo ni akabari kanjye, ntabwo waza kunesha umutwe. Ruraryoshye. Urumva urwo rwagwa ukuntu ruryoshye? Nari nacikanywe. Nari nacikanywe. Biragenda ariko urabona rero. Ruraryoshye. Nahageze. Nase ari Ruraryoshye. agiye hanze ubwe. Yagiye ariko umwana hari ikintu. Ni munywe. Muri ntahaguse. Munywe baduhe n'urundi we. Aha nsiga ngo nsigare mupimye, aranyizeye. Wakubwira ibyo mpura nabyo, mwana yaransuzuguye, yangize inda. Ndaje, iri cupa uraribona, icupa amaye. Reka nimusome rwose. Aranditse. Ruraryoshye. Ngo iri cupa ni iry'ubu, ndi umuntu w'umugabo. Ruraryoshye ariko Bwira urwagwa. nawe ikintu nakora. Ruraryoshye, nimusome. Kansuzuguye mana. Kararyoshye. Urwagwa ruraryoshye. Kuba karyoshye kararyoshye, ariko rwose aransuzugura Oya, nawe. nimusome. Wewe kararyoshye, ni munywe pe. Nanjye Urwagwa ruraryoshye. napaka buri munsi. Buri Nza munsi tugiye kumureba. kuza hano ngaha, nta byo kuvuga ati uyu munsi ndasiba ndishyiramo akabanga. Nze Buri kumureba. munsi aguha aka kamwe. Nze Niba ngombwa naguhe. Nanjye makabiri n'itanu gamwe. Erega nanjye ndi umugabo.